Amazina ye yitwa Manishimwe Gilbert. Uyu mwana ntabwo azibagirwa tariki ya 24 z'ukwezi kwa 8 2023 nibwo yarageze Kigali mu mateka yiwe. Yaje kigaraje kureba umupira wa Gadika ndetse na APRFC. Dore ko uyu ari umwana uri kugenda agaragaza impano idasanzwe ari mu biganza by'uwitwa Rugaju Rigani ndetse na Faustino. Hari byinshi yaje kuba yemererwa nyuma yuko ari kugenda agaragaza ubuhanga budasanzwe. So kuri nifuje kuganira namwe mbaganiriza byinshi kuwitwa Gilbert. Uyu ni umwana w'umuhanga pe nange nagize gutya naravivuye uyararenze tugiye kuba tuganira byinshi kuri uyu mwana Gilbert ndetse tunaganire ku ikipe ya APRFC ubwo yaje kubikena n'ikipe ya Gadika. Ese byagenze bite kuri uyu mukino? Ese Manishimwe Gilbert ni iki ari kugenda yemererwa na Rugaju Rigani ndetse na bamwe mu bakunzi ba Rugaju Rigani n'uwitwa Faustino? Byose muri iki kiganiro uraza kuba ubyumva. Ntucikwe pe ntucikwe, uyu mwana Gilbert ukeneye kugira byinshi umumenyaho. Erika mbasuze kandi mbifurize kugubwa neza abakunzi ba Wezo TV Show ni TIG Tura Musique. Nshimire wewe wakanze subscribe kuri channel kandi nshimire nawe uyikanze enonaha. Iyi ni YouTube channel ikugezaho ibiganiro bigiye bitandukanye especially kuri sport ndetse no kubahanzi muri rusange. So reka tuganire kuri uyu mwana Manishimwe Gilbert. Uyu ni umwana wagaragaje impano idasanzwe yaganirijwe n'uwitwa Faustino. Ni ikiganiro cyaciye kuri channel ya Faustino yitwa Ishusho TV Official. Agaragaza impano idasanzwe agenda avuga abakinnyi batandukanye ba APRFC, avuga ba Gasogi, avuga ba Rayon Sports ndetse n'abandi bagiye batandukanye. Abantu bose baravuga bati wow, baravuga bati uyu ni umusesenguzi uteye ubwoba kabisa. So uwitwa Rugaju Rigani byaje kuba bimukora ku mutima arabyishimira cyane. Dore ko uwitwa Faustino yaje kuba nahuza uyu Gilbert n'uwitwa Rugaju Rigani kuri WhatsApp kwa kundi biba ari video call. Baravugana kabisa, byari ibintu byiza cyane. Uwitwa Rugaju Rigani rwose ni umunyamakuru w'umusesenguzi ukomeye cyane mu gihugu cy'u Rwanda, ari kugira n'umutima wa kimuntu ukunda. Yiyemeza gusupporting uyu mwana Gilbert mu buryo budasanzwe. The First yamwemereye kuzamujyana kuri stade ejo, byaje kuba biba yamugejeje kuri Kigali Play Stadium areba umukino wa APRFC wose. Ikintu gitangaje kuri Gilbert mbere y'uko umukino utangira, uyu Gilbert yari yabwiye uwitwa Rigani ko bishoboka umutoza wa APRFC yabanzamo Mugisha Gilbert. Uyu mwana Manishimwe Gilbert witeranwa n'uyu mukinnyi wa APRFC agenda agaragaza ko Mugisha Gilbert afite impano idasanzwe, kandi yabwiraga Rigani ko uyu mukinnyi naza kujya mu kibuga ashobora kuza gutsinda igitego. Ibyo bintu muziko byabaye rezami. Uzi ko uyu Mugisha Gilbert yagiye mu kibuga akanatsinda igitego? Uyu mwana ari mu stade muri Kigali Play Stadium, wabonaga ko yicaye ari gukurikirana umukino ku wundi, agenda atanga ubusesenguzi kubo bari begeranye bagenda bavuga ko uyu mwana arenze. Manishimwe Gilbert nyuma yuko azanywe ku kibuga yaje kuba akoreshwa ikiganiro ku Ishusho TV, agenda yanaliza. Dore ko banamubajije ikibazo kigira kiti ese utekereza ko impamvu bise iriya stade Kigali Play Stadium ari ukubera iki? We yahise agaragaza ko bayitiriye Perengira ngo Pere muramuzi yari umukinnyi w'umuhanga witiriwe Kigali Play Stadium. Baramubaza bati ese ni ubuhe buhanga budasanzwe uzi kuri Pere? Tigiye ubuhanga nzi kuri Pere ti ntabwo nabashije kumubona, ariko yari umukinnyi washoboraga gufata umupira agacengera muri space nto. Yaba akivuga space rwose uwitwa Rugaju Rigani ndetse na Faustino barumirwa space. Uyu mwana Gilbert ari kureba umukino wa APR, igice cya mbere cyarangiye ari ubusa ku busa. We yasesenguye avuga ko ikipe ya APRFC igomba gushakisha uburyo yatsinda igitego, dore ko iyo biza kurangira ari ubusa ku busa Gadika ari guhita ikomeza. Dore ko umukino ubanza byasaga nkaho ekipe ya APR yakiriye, ariko umukino wabaga ku munsi w'ejo ni Gadika yakiriye. Nubwo imikino yose yabereye mu gihugu cy'u Rwanda, bisobanuye ko iyo zinganya ubusa ku busa Gadika ari guhita ikomeza.
So bidatinze umukino ukimara gutangira igice cya kabiri ku munota 54 uwitwa Apam Bemol Asongwe yaje kuba ashyiramo igitego APR FC itangira kubyina insinzi ndetse n'abakunzi bayo muri rusange batangira kubyina insinzi. Uyu mwana akomeza kurikira amavuga uti Mugisha Jibe rwose nawe aze kuba ajyamo yaje kujyamo nawe ku munota 88 atsinda igitego ahita bwa Ligana ati wabonye ko Mugisha Jibe atsinze igitego kandi nahoze mbikubwira. Uyu mwana ubona ko azavamo umusesenguzi mwiza kabisa. Ikipe ya APR FC umukino warangiye itsinze ibitego biri ku busa, ubwo aggregate cyangwa se ibitego byose imikino uko ari ibiri yahuje ama ekipe, APR FC yahise ikomeza mu kindi cyiciro ku bitego bitatu kuri kimwe ikabizahura n'ikipe ya Pyramide. Ese APR izabibasha kuhava? Reka duhite twikomeza kuri Manishimwe Gilbert, uyu muhungu cyangwa se uyu mwana ufite ubuhanga budasanzwe uturuka muri Nyaruguru ni mu ntara y'Amajyepfo. Akimara kuza I Kigali kabisa yaje yambaye ishati nziza kigoma muri kumubona yifotozanyije n'uwitwa Nepo Dushime mu bicu. Reka ifoto nyicishemo nguwo Nepo Dushime ari kumwe n'uyu mwana w'umusesenguzi udasanzwe. Yifotonyije n'abakinnyi batandukanye na Faustino ndetse na Rigani muri kugenda mubona iyo foto. Sayingi y'ukuntu gahunda iteye, uwitwa Rugaju Rigani aragira ati "Nge nitegereje ubuzima bw'uyu mwana mbona bukwiye guhindurwa kandi si umwana gusa no mu muryango we cyangwa se famiye ye nawe ubuzima bwayo bugomba guhinduka." Rugaju Rigani ati "Birashoboka ko umuntu ashobora ko yafata n'ibyo biro 50 by'umuceri nayo mavuta umuntu akayajyana, ariko se ibyo kubijyana mu minsi mike biraba byashize. Icyiza nuko mbona ko hakagombye gushyirwaho uburyo bwo gutanga umusanzu umwana akaba yajyanwa ku ishuri yewe n'umuryango we ukagurirwa isambu ihagije kugira ngo bajye bahinga basarura imyaka babone ikibabeshaho. Ikindi kandi nitegereje inzu uyu mwana abamo n'umuryango we mbona si nziza, mbona ko nayo ikwiye kuvugururwa." Ngayo amagambo y'uwitwa Rigani. Cyakoze, respect Rigani kabisa. Uwitwa Byiringiro Rag yagize ati "Jyewe nemereye uyu mwana kumurihira umwaka wose mu ishuri yaba yajyanywe." Uwitwa Byiringiro Rag nawe ni umuntu w'umugabo kabisa, coup de chapeau. Nyuma yuko Rigani atangaje ubwo buryo, hashyizweho urubuga rwa WhatsApp. Urubuga rwitwa "Gufasha umwana w'umusesenguzi Gilbert deadline indi tariki 3 z'ukwezi kwa 9/2023. Urubuga rwitwa "Gufasha umwana w'umusesenguzi Gilbert deadline tariki 3 z'ukwezi kwa 9/2023. Urumva ko urwo rubuga riri kugenda rutangwaho cyangwa se runyuzwaho umusanzu wo kuzafasha Gilbert, haba mu bijyanye n'ishuri, haba mu bijyanye no kugura iyo sambu, haba mu bijyanye no kuvugurura iyo nzu. Urubuga nahoze nshijamo amaso rwose abantu bari kugenda biyandika. Ni umusanzu uri gucishwa kuri telefone y'umubyeyi witwa Nkusi Goretti. Uyu ni umubyeyi w'uwitwa Jean Paul Nkurunziza, uyu yahoze ari umuvugizi wa Rayon. Rigani aje kuba abisobanura avuga ko rwose bitegereje bakabona aya mafaranga akwiye gucishwa kuri telefone ya Nkusi Goretti cyangwa se umutambukanyi wa Jean Paul Nkurunziza. Reka nanjye telefone nyibasangize kuko hari uburyo butandukanye. Rigani yagize ati "Hari abadashaka kuba baca ku mbuga nkoranyambaga bashobora kuba banabicisha imbogisi, ariko Nkusi Goretti akaba yabandika. Ni nimero ya telefone iri gucishwaho amafaranga, urubuga rwa WhatsApp. Uyu Nkusi Goretti niwe ukwandika wohereza amafaranga, then ukamubwira ayo mazina agahita ajya gute ayandikaho. Ni 0/7/94/8/4/0/3/9. Reka nyisubiremo 0/7/94/8/4/0/3/9. Iyo ni nimero ibariyeho witwa Nkusi Goretti niri gucishwaho amafaranga yo kuzafasha Manishimwe Gilbert uyu musesenguzi udasanzwe. Dore ko no ku mukino uzahuza ikipe ya Sport ndetse na Gorilla FC, uyu mukino Manishimwe Gilbert bidahindutse ashobora kuzaba ahari. Dore ko abariyo bari kugenda babyifuza bashaka ko yazaba ahari, ariko bakifuza ko yazaba ahari yambaye umwe mu mwambaro yagaragayemo bwa mbere icyo gihe yarafite radio yashaje murabyibuka nagiye nyicishaho mu biganiro twagiye tubagezaho. Bakifuza ko ari umwambaro yazagaragaramo, nubwo nyine ari umwambaro udashamaje, ariko bakifuza ko byibuze bwo baba mubona kuko asa nkaho yamamaye ariyo shusho ari kugenda agaragaramo. So reka dukomeze dushimire uwitwa Rugaju Rigani Faustino, bagize ubushake, bagize uruhare mu kuba bagaragaza iyi mpano y'uyu mwana Manishimwe Gilbert. Tunashimira abantu kugenda abatanga
umusanzu wo gusupportinga Man Shimwe Ejiliberi nibigano tujyenda tubagezaho umunsi kuwundi na makuru ajyanye n'imikino tuba tubagezaho kandi uyu Man Shimwe Ejiliberi ararenze pe giye namutinya ahantu bamubajije abatoza batandukanye bama equipe bakubise muri APRFC Rio Sport Mukura Bugesera AS Kigali abatoza bose agahita bashyira ku murongo uyu mwana nitara yigendera kabisa anitiye gitura muzike na gutaha ciao ciao.